dore wa mukobwa wo muri Golden Key Technology. Ntumurebe, ntumurebe. Ibi narangije kumureba. Hello, ni Golden Key Technology nk'ibisanzwe. Dukora mu nyubako yo kwa Makuza muri Grand Floor ku muryango wa 16. Tubafitiye amatelefone, amalaptops na accessories. Murakaza neza muri Golden Key Technology. Yes, reka twongere tubasuze cyane, tubifurize umugoroba mwiza, umugoroba rero w'umugisha ku bakunzi ba Eugene Official. Aho mutwumva murere, turabasuje cyane, tubahaye ikaze rwose muri aya makuru yo kuri uyu mugoroba wo ku munsi wo kuwa gatatu, tukaba rero turi tariki enye z'ukwezi kwa cyenda umwaka wa 2024. Tugarutse rero muri uyu mugoroba kugira ngo tubagezeho amakuru agezweho, ndetse hakaba ari n'amakuru akomeye cyane, akaba ari amakuru y'ibikomeje kubera hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyemera rero rwose muri amasango usabe gukanda kuri subscribe utarayikandaho, hanyuma kandi rwose wowe wayikanze icyo usabwa ni ugukanda like ndetse na share, hanyuma ibindi byose tukazajya twibana cyangwa se rwose bijyanye n'amakuru ukazajya ubonera amakuru ku gihe mu by'ukuri muri rusange. Reka rero duhita twinjira mu kiganiro mu buryo burambuye cyangwa se mu makuru akomeye cyane, tukaza rero tugiye guhera muri update mbere uko dusimbukira mu bijyanye n'ubusesenguzi ndetse n'andi makuru menshi agiye atandukanye. Amakuru arimo aravuga ko sina makosa kuri uyu mugoroba cyangwa se reka tuvuge ngo muri iyi minsi, ariko no turaza harya ntago nigeze nkubwira ngo ikaze mwa ikora yawe ntabwo nigeze nayifungura. Nari natatse ntarakubwira nti ubanze usuhuza abadukurikiye. Abadukurikiye bose ndabasuhuje. Aba batwumva bari ku mugabane wa Afurika, mugabane wa Amerika, mugabane wa Aziya ndetse na Oceania n'ahandi hose. Reka tubabwire ngo ikaze. Yes, tubateye yambo rwose. Ubu tuvugana rero sina makosa, amakuru aravuga ko E23 irimo gutegura operation idasanzwe. Iyi operation ikaba igomba kubera hehe? Igomba kubera muri utu turere ngiye kubabwira cyangwa se muri utu duce ngiye kubabwira. Gusa icyo mugomba kuba mwamenya ni uko ari hano muri teritwari ya Rutshuro. Bikavugwa rero ko ngo iyi operation ishobora ndetse kuba yatangira ku munsi w'ejo, ikaba igomba kubera muri utu duce atarimo akitwa ngo ni Ibutare, urumva. Hakaba kahantu bita ngo ni Kirumba, nyine ubwo ni Kirumba ya Bambo ndetse na za Bambo. Aho hose E23 ikaba yamaze kohereza abasirikare muri biriya bice, muri zira defense rero yaba iyi defense iri ahantu bita ngo ni mu by'ukuri hano hano Imurimbi, abandi rero bakaba ari hano za Kabizo. Izi defense zirahanga ngo nizo ziri bujye kwataka muri biriya bice ngo birimo FDLR yagiye isigara inyuma. E23 rero ngo ikaba ishaka kugira ngo isukure hariya hantu, ihirukane izi FDLR, dore ko abanyeshuri hari ababyeyi ngo ntabwo ari kohereza abanyeshuri ku mashuri mu rwego rwo gutinya ko ngo FDLR ngo ishobora kuba yabagirira nabi. Ubwo rero amakuru akaba arimo aravuga ko M23 yateguye operation, icyo bita operation, yamaze gutegura icyitwa operation idasanzwe. Iyi operation ndetse ikaba igomba gukorwa vuba byihuse cyane, aho mu masaha mu gitondo dushobora kumva ibintu byabaye ibindi ibintu byakaze nk'abantu mwe irimo kwirukanka kuri FDLR. Yes, dushobora kumva ibintu byakaze rwose guhiga FDLR bigatangira gushyirwa mu ngiro. Nyuma ko rwose abarimu bahariya bakomeje kugenda banga kujya kwigisha, nyuma yuko rwose ngo izi FDLR bari kuzitinya bakabona yuko nibajyayo rwose zishobora kuba zabagirira nabi. Ibi rero ngo bigatuma M23 ifata hasi hejuru kugira ngo itangire ihigishe uruhindu izi FDLR ndetse n'abambari bayo muri rusange. Hanyuma andi makuru arimo aratugeraho, amakuru arimo aratugeraho ndetse amakuru ashyushye, urumva. Nuko uwitwa Gisekedi ngo n'ubundi abagabo yabarekuye, yamaze kuba karaba yabakarabye rwose izi FDLR. Ngira ngo twabigarutseho mu kiganiro, ni ikiganiro cyane mugora twabivuzeho tuvuga uburyo FARDC igiye gufatanya na RDF mu guhiga izi FDLR. Amakuru ari kongeraho muri uyu mugoroba aremeza ko rwose ngo ndetse ngo byamaze kuba confirmed, aho vuba hanga rwose ngo bagiye gutangira iyi operation yo gutangira guhiga izi FDLR.
Ewa makumye na gata turoba shaka warika kufurunga nubusa rwose kuko izi ngabo ndatekereza ko RDF ni namuke hageze nuraba rwose nuraba gihumeka ntekereza ko arahita yiyambura umwenda ari harya babyita ngo nokwidezaruma arahita yidezaruma nta kindi ari buze gukora usibye kwidezaruma agahinduka umuturage cyangwa se agahita ajya mu mwoba kihisha ubu ntekereza ko kuva batangira kuvuga amagambo ubu ndatekereza ko abayifudere batangiye gucukura gucukura indake batangiye gucukura ahantu ho kwihisha kuko sina makosa ubushize ngo RDF yigeze kujyayo kubahiga icyo gihe ngo harango hari ahantu bitaga za Kazaro ahantu bita za Paris ngaho ahantu barabihishaga barabashaka barababura bakabashaka bakababura none ngo bafite ukuru ngo bahitaga bacibiraro ikiraro kigiye muri aho hantu itwa ngo ni za Kazaroho ikiraro kimwe bakagikindura bakagica bagasiga ikindi cyambu kimwe kiriho umugezi nta hantu ushobora kuba wacikira wanyura ngo ugere muri urwo bwo butare muri ako gashamba muri ubwo bwatsi bwabo none aho ngo kuri icyo kiraro basize bakahese itari mbunda ku buryo rwose kugira ngo uzahagere byabagari ibibazo uzahanyure byabagari ibibazo kibikomeye cyane ubwo na hantu habaga hari ibyo kurya ikira kitu cyose gihari none RDF ikaza ikango ikabarasa yarangiza nayo igahita ishinga ibirindiro kw'icyo kirongo bare irebe ko bazavayo bagaheramo kuko abaga bafite ibyo kurya none ngo byagera nyuma ngo babona bigize byanze ngo bagahita bahava bakitahira none ngo abaturage bo muri biriya bice ngo barabaye FDLR bose ngo babonaga nyine ngo baje ngo bakaba niyo bagena batanga amakuru kuri ze FDLR muri ibyo bice ngo baje batsimbura bakanababwira bati batsimbuye icyo gihe rwose ngo ibintu byabaga bikaze cyane rero sina makosa navuga ko ari umwaku mubi cyangwa se ari ibihe bibi bishobora kuba bigiye kugwira iyi FDLR nyuma yuko RDF igiye kwinjira hariya ariko ku rundi ruhande nkibazane ese ntabwo kwaba ari kujijisha kwa FARDC ikaba giseke dakaba ari kwijijisha akavuga ati reka tubyemere baze none bavuge tumenye ngo barabamaze ntibazongere kubigira urwitwazo wenda bavuge ngo barabamaze niba babura bavuge ngo ntabo barashize kuko urabizi ko nubundi mu madiskuru mu byukuri His Excellency Paul Kagame akunda kuvuga iyo bamubajije kubijyanye n'iyi ntambara iri kubera hano mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Congo ahanini navuga ko ari intambara mu byukuri y'abanyagihugu ariko kanongeraho ko ubu butegetsi bwa Kinshasa bagafashe FDLR yasize ikoze genocide hano iwacu mu Rwanda bukorana nabo bivuge neza M23 bayishinja kuba ifashwa n'u Rwanda rugashinja Kongo kuba ifatanya na FDLR Patrick Muya yaravuze ati nyabuneka ati nibi FDLR basige ntago barenze igihumbi 500 ati kandi nabo ni abasaza rukukuriruka ntabwo bagishobora kurwana ntabwo bashoboye arewe ese ntabwo kwaba ari kugira ngo izi mvugo bahora bari kuvuga bavuga ngo ni bikozeyo RDF yikozeyo ibabure none babone batangire basigare bari kuvuga ngo u Rwanda rufasha M23 bo bavanweho uwo mutwaro wo kuvuga ngo bakorana na FDLR bahagera RDF yahagera n'ubundi bagahita bakamufura n'ose ubundi RDF nigere bahomega ntibabone ubundi nubwo yagaruka izavuga ngo yabace kandi ziko ibyo aba bakuru bayo ntabo yabonye ubundi ngiye ikintu mbona gishoboka cyane nuko ubundi RDF nta nubwo yakabaye ijya gukora muri ze operation ubundi nanjye niko nabibonaga yakabaye yicara bakayizanira raporo ahubwo uko mbibona nta nubwo bakagombye kuba bakora akazi gakomeye cyane kuko biri muri bukuri buri buri butaka bakabaye bicara FARDC ikababwira ikabazanira aba bagabo kababye ati ngaba ba ntahunguka pacifique bakazana aba ngaba nyine ba Omega aba ba Omega n'aba ngaba bita ngo niba ya mazina na Jensoma ni menshi cyane aba mbese aba bayobozi bose ba FDLR tuzi basa n'abafite amapeta akomeye cyane ba Victoire urumva tukabona babazana ari bazima babazana ari abapfu ariko bakagira gute bakabazana bakagaragara bakabazana naho ibitari ibyo
ntacyo bari gukora RDF rwose singiye kubaca intege niba ari ikintu bemeje nyine bwo bari abafite ubundi buryo kuko bafibagira uburyo nk'ibihumbi bitanu ngana na supaneti ari bukoremo ariko nje nuko mbyumva suvuze se ko bagiyeyo bakazihiga bakazibura ngo zahitaga zikura maze kibera abasivili none se ubu ngubu ho imyenda abasivili ntazo bagira aba basaza ngo bakisha muri za kazaraho ngo hari ubuvumo bitaga ngo ni Paris ahantu bita Paris buya ngo nk'abantu nk'ano bajyaga gufatira gacupa nawe nagacupa amuhungu we ukumbi byo zinariko Paris baragira hizo ari hano barafite akabari ugize ngo ni ku cheval urumva ugize ngo ni ya cheval ubwo rero icyo nshatse kuvuga nubwo RDF yagera muri Congo nk'ari amashyamba kugira ngo FDR uzayibundure muri ya byagusaba imyaka n'imyaka kereka uzi ikintu cyabishobora nkubaye mu 23 ramutse ifashije kiva amajyaruguru ikayigira igihugu kigenga simvuze ko nyuma y'umwaka cyangwa imyaka ibiri yabiciye FDR simvuze ko mu myaka itatu yabigiciye ariko nyuma y'imyaka itanu imaze gukuraho imbesire buriya bashobora kuba abo bagabo baricaye abayobozi ba FDR barimo bantahunguka Pacifique n'abo ba Victory bakicara bakaganira na Gisekedi bakavuga bati rero buri gihe intero ni turi gufatanya ati mubareke baze tuba tuzahita twihisha batubure none ubwo namwe muzahita mutangira kwereka amahanga ko bimeze gutya ko FDR ntazo ariko bakaba bagishyigikiye M23 ahantu buriya ni ahantu haza kwitonderwa cyane oya njye ndikwibaza Gisegeti ko yavuze yuko azatera u Rwanda kandi ko abasirikare b'u Rwanda ari bamuzengereje ni gute azasobanurira abakongomani ngo abanyarwanda twabemereye nibaze iyi nkuru ntabwo ndayitindaho yamara Gisegeti yashobora kuba ari kwishyira mu kagozi gusa sina amakosa icyo navuga cyo nuko iyi operation ngo yamaze kwemezwa bigisigaye ni ugutegereza tukareba ikiribuze gukurikiraho urumva ikindi rongera ngo twiganirire ubwo hano nabivugaga ntangizi update mvuga ko ejo mu 23 hateguye operation ishobora gutangira muri ibice bya za Kirumba ya Bambo bwo birumvikana ni Kirumba ya Rucuro urumva nanga za Butare ibutare kuko ngo nduce turimo FDR abaye FDR benshi cyane ariko nkavuga ntubura ni nko ni numuraho buriya ni nko kurangira umuraho abagiye kubahiga aho bari asaba ari muri side kivu bazahigwa bate muri side kivu ko numvishe ko ari nabatangiye guhungirayo nabazabakurayo nabari uzabari kare nabari zagisanga ari bashara kubazana ha ntawamenya ikiriho rero sina makosa nuko bihagaze ubwo ibindi iyo operation ubanza nzahagurukana nabo uzajyana nabo ntazi nzahagurukana nabo rwose nkazajya breaking inkuru ngiye gukora iki ngiye kujya ndashira nti dore nta wunguka ngo uyu baramufashe yego ye cyangwa ukundira rwose twe rwose aho babona ko bikomeye twe tuhafata nk'ibyoroshye banza rwose nge nzajyayo hajagurukana nabo muri operation iyo operation barayitiriye zina ariko buriya iyo operation ni inkene y'izina bari buze kwita iyo operation dushaka twatangira kwishakira izina no operation iyo operation iritwa ngo kira ni nyamugigima no operation ni imiripupu urumva yuko rwose iyo operation iyo cyakora izabiremereye ibaze no mana ya ibi bintu ntago ndimo ndabikuruka nubwo nge nari kubibona ariko reka twikomereze n'amakuru hanyuma rwose n'amakosa guverinema ya Kenya nayo yamaze kuvuga ariko ni hehe harya ngo habaye imirwano ni muri busihe muri Masisi uziko bita kagira ubu ngubu ari mu bitaro aho buretse gato manze mve hano kuri inkuru twinjira ku bya kagira ejo ndabazanira amajwi yumu escort we noneho bamurashe ari kwirebera ejo nge ndazana namajwi namwandikira amyateje rwose
uzamamagare rwose uri gufata namajwi ubundi utanga idonido ha reka nze twikomereze guverinoma ya Kenya rose na makosa urumva yavuze ko iri gukurikirana wa muturage cyangwa se wa mudriver uherutse gushimutirwa hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibitwara bivuze yashimutiwe mu gace kani Giseguro hariya muri Giseguro ni yes singira ngo ni hari muri za Binza oya ni muri yes ni groupe mariko ya Binza ni muri Giseguro Giseguro niho yashimutiwe uyu mu shoferi kazi rero amazina akaba yaritwaga ngo ni Oni Florence Wanza Florence Wanza rero watwaraga ibimodoka bitwara imizigo urumva bivuga ko yashimuswe n'imitwe itwaje intwaro ya F harimo FDLR iminsi bayingahe yashimuswe kuri tariki 2 uyu munsi turi tariki 4 bivuze ngo imisi ubwo twava ku imisi 3 arayirangije bamufite mu mabo. Ubwo ni imisi 3 gusaraye twatangarije inkuru. Yashimuswe kuri tariki 4 ebyiri na kopu z'uku kwezi. Nyindi ko nahashize igihezi. Reka da nebyiri. Ubwo rero ngo barimo baramushaka bagiye gukoresha ibishoboka byose bishoboka. Naho zenganira na bamwe baturage batuye hari muri za Rucuro. Bari barimo barambwira ngo FDL ngo niba koko ngo ari yifite ngo uyu mudamu ngo bite ngo nuko ngo FDL ngo yanga Kenya ngo kugira ngo azaza ari muzima byaba ari ibibazo ndavuga nde urwishi igishara rusoma niba bashaka burya baravuga ngo avuga ngo kira gutaza ubukana bw'ikimana sinzi ukuntu umugani wajya wabuca ariko FDL ishobora gukora iryo kosa koko nibi namufite iri kumuturutira wenda yego nibyo ariko bagakora ikosa ryo kumwica my friend banamwica nzi babatwara iki ngo iki FDL nuko bahigisha uruhindu banda se barabahiga singaha honda wandi gukubaza singaha honda ndi kukubaza ni banda barabahiga guverinema yahagurutse guverinema yahagurutse yambwira ati hari n'igihe bashobora kuba bari bamufashe kugira ngo bamwe ava bati bashobora kuba bamufashe kugira ngo bazajye bagira ibyo basaba guverinema ya hehese ya Kenya ya Kenya bayibisaba bahurehe na yose basa nkubase urumva gusa ariko njyewe icyonzi cyo haragumuntu pe FDL nizitamuzana zirahora nuruva gusenya turahonda ndabivuze ndahangaha ibintu ntago biri buze korwa sinamako twinjize muri Masisi twinjize mu mirwano yabaye uyu munsi bimeze bite iby'imirwano yabaye kuri uyu munsi ukabura sinyere Yes ubwo ahangaha rwose muri Masisi nuko kuri aya manywa ivumbi ryari ryatumutse nimba byira ngo ivumbi ryari ryatumutse mu byumve rwose ahangaha muri Busihe rwose niho nababyeye yuko M23 abasirikare bafite umungumu bari basa nkaho ari bakeya ariko bakoze igikorwa kiremereye bakoze igikorwa rwose hariya cyatumye abasirikare ba FRDC ndetse n'abazarendo bose bifata ku munwa barumirwa batekereza ibintu bibabayeho ntibabyumvisha ni nyuma yuko iyi M23 yabateze ambushe ubwo yavaga ngaha muri Busihe ibabeshya yuko isohotse muri Busihe imanutse za Muheto ariko ikabatega ambushe haraguraga cyazo batarasohoka muri gacyazo ibi rero byatumye uwo bita Kagiri nawe batangira kumushyiraho igitutu kiremereye cyane baramubwira ati rwose imirwano yose twarwanye za Karongi twarwanye za Buguri twarwanye za Kagusa twarwanye za Nyamitawa rinda dukura muri za Nyamitawa tumanura za
zagishebere za kanzenze za mwumba za muheto batwirukanwa za garicyazo dore batugejeje utarwana bigaragara ko rwose hari ikitagenda muri wowe ubitakagiri yabemereye rwose kuyobora urugamba kuko ngo yabonaga nta yindi solution asigaranye bitewe nuko yabonaga ko bamurakariye ku rwego rwo hejuru M23 abasirikare bayo bavuye za Nyamitaba bandi bavuye aho bita kuri peti bandi bava za Kagusa ngo bakumanukira ari kwa ari iremere yari rwose ari abasirikare bagaragara ari pe bazi uko aho baranyura ntacyo barasiga bakugereye muri busihe basanga abavandimwe bamaze kunyanyagira nababyeye yuko nyuma yo kumvisha ko bagenzi babo batezwe ambushe abore basiga mu naho bahise bafunga ibyangushe yewe biremeye barabisiga mura amanywa rero ngo hari mu masaha y'isasaba zishyira rwose saa munane nibwo abasirikare baturutse zabusakirwa harimo wazarendo noneho bishyize hamwe FRDC bose ngo koalisiyo yose baraza bazi yuko bagiye kugaba igitero simusiga kuri M23 ngo bakugereye ahangaha zabusihe M23 ikurasira umuzarendo barashwiragira bamwita General Kagiri autoproclame ubaryamye mu bitaro aho bita imasisi bamujyanye masisi ku zone bamurashe isasu ryo mu rutugu uwamurashe ngo arazi ko amurashe mu gituza isasu rifata mu bitugu bya bindi bavuga ngo umuntu apfa munsi wageze iso wageze buri munsi ntabwo wageze aya makuru nyakesha umusirikare wari uri mu ba escort be cyangwa se mu bakurere be nge twiganire kuri chat sinshatse kumuvuga kuko ejo ngazampa n'amaju ko bazamvunira umweto umuvuzo uzamuvuma iyo nama yanyemere ko azampa n'amaju urumva akemeza yuko ibyo ndi kubabwira ariko kuri yambwiye ati urugamba rwari rwabaye imbere nge ati uburyo twari twaje tungana twumvaga yuko M23 turayikura muri busihe tukayimanura agatyazo tukayisohora muri muheto tukayijyana mwumba tukayisohora kanzenze nibura tukayiraza nk'inyakariba ubundi mu gitondo tukabyukiriza za Nyamitaba na za Kirorerwa niko yari ari kumbwira atari ko mu mwanya wanjye abasirikare ba M23 bari hano ati menya barenze na baba makasike muvuga kuko ngo bari kurwana ku rwego rwo hejuru bari guhabya adversaire iyi mirwano ikaba yasize harimo abasirikare ba M23 bagera muri bane bakomeretse ikintu abantu bacyumve bazamuwe ntibari kuvurirwa imuheto bazamuwe bari kuvurirwa ku bitaro bikuru bya Nyakariba bakomeretse ariko abapfuye se ku ruhande rwa M23 aya makuru ntago ndayagwaho ku rwose drone yangira muri M23 nayibaje kuri bijyanye n'ibi ngibi imbyera bakomeretse ariko nimba hari abapfuye ntago yabimbyiye usibye ko iyo bisa ngo barahara bayabimbwiye ku ruhande rwa Wazarendo bakambira ko hakomeretse abagera mu munane abagera muri barindwi baza gupfa abagera muri barindwi barapfa hari ibyo kuvuga abantu ngo undi kuvuga ngo hapfuye ngo 35 ngo hapfuye ngo 80 reka ibi bintu ngo bikaba byatumye abaturage bari hariya bakomeze kugenda bahura n'uruva gusenya kuko umuzarendo wahuraga n'intama yahitaga yishorera akayijyana n'uburakari amuvugaho yanagutikura ndetse ngo hakaba hari naho bageze rumva habita za butenderi basanga umugabo yibereye aho kubita ku mpogo ari kwicungira urwagwa rwiwe bamuzirikira ku nsina
urwagwa barurudaha barujyana mu bujerekani urumva amboye kunsina ariko amusizemo ari muzima basize ari muzima birasekeje yo this yazizibye basize amuteye inagwe y'inyuma bamuzirikira kunsina ngo yagendaga ari kwizunguruka izunguruka izunguruka habaye ati se mwajyana ibyo mujyana ariko mukandika tiburi kuvimvirira aho ngaho uyu ikintu cyakoze kuri uyu mugabo nuko nabakagombye kuza gusengera izo nzoga bari bahunze nibo bakagombye kuza kugira ute kumuzitura uyu mugabo ashobora kurara mu nsina wazarenda bo bakomeje akarara bo heho ngaho kunsina araharara ntabwo arabura umuzitura nindura muzitura abaturage birukanze bari bashwiragiye rumva ibi bintu rero abaturage bari hariya batamukubise insina arayigwisha abantu niba batamukubise arayigwisha ute zitsina za hariya n'imbuguma uzi ko umutumba wayo utawikorera ibi rero ngo bikaba bikomeje gutuma abaturage bahariya bakomeza kugenda bazinukwa wazarendo ndetse na FRDC bitewe n'ibikorwa bari gukora kuko ahuraga n'inkoko yahitaga yivuna ukuboko ibaba akayitwara uhe n'ihene akayikurura uhe n'urukwihungira afite agatelefone akakajyana ngo uyu munsi rwose hariya ibintu byari byiriwe ari shambarde ibintu byari byafashe gufata indi ntera byatumye rero M23 ikomeza kugenda icunga umutekano wariya ariko gahunda yayo ni ukomeza kugenda barinda isantire ya Muheto kuko iyo ufite iyi busihe urumva ukaba ufite Kibugu ukaba ufite Mwumba iyi santire uba ifite 100% ubwo rero navuga wazarenda bakomeje kugenda bahigwa bukware ariko banagenda ariko bakora n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi ibindi ku nkuru y'akagiri ubu ngubu bari mu bitaro ari kuvurwa usibye ko bamurashe mu rutugu isasu ryanatambutse ntabwo ryamuhezemo ubwo icyo bagiye gukora ni ukumushona ndetse no gushyira imiti muri ibi bikomere ariko nawe ntabwo ngo yakomeretse cyane ku rwego rwo hejuru ubwo rero ibyo ndaze ejo kuba kubita idonido y'ukuntu ameze yewe no mu bitaro haraza amasisi ndi ndatunga mu itoroshi ryanjye ubundi ndebe uko ameze ibindi rwose mu mindekere nge ndaza kubikurikirana ngayo nguko rero uko muri masisi byifashe fayita hanyuma gatose n'amakosa ndabona tuhite twinjira muri ya nkongi wavuze kuko ndabona hari umuntu unyoherereje n'ifoto y'uwo mukobwa reka mpite nanayishyiraho abantu bayibone sa n'uyifowadinga nyifite ku yindi WhatsApp kanze rwose nyiguhereze alala what's long nze nyiguhe rwose mukobwa bari ko ngo ni umunyarwandakazi makuru rwose nkesha drone yanjye iri hariya igoma makuru nkesha drone yanjye iri hariya igoma tukingira hano muri goma rwose mu bijyanye n'iby'inkongi y'umuriro yabereye hariya katindo rwose kanze rwose bose ngo uyu mukobwa ushobora kuba yahuye n'uruva gusenya ya fayita rero amazina ngo amazina bamwita Umutoni Uwase Rachel Umutoni Uwase Rachel niko umukobwa yitwa iwabo ngo akaba yavugaga ko ari Kabarondo si muri ni burasirazuba niba ntibeshye mu karere ka Kirehe niba ntibeshye za Kabarondo ushobora kuba ari mu karere ka Kirehe abantu mubizi mutwandikire kuko mbizi ni Kirehe
iwaba akaba yavugaga yuko ari za kabarondo akaba yaguye igoma azize inkongi y'umuriro urumva akaba yabagaho bita Katindo bunda abantu batazi Katindo bavugira ko Katindo ari ikigo cya gisirikare gusa ariko Katindo ni aveni yitwa ko ibarizwamo n'ikigo cya gisirikare hari abantu bari kubibaza ati se Katindo yabaga mu kigo cya gisirikare oya iyi ni aveni urumva nahantu runaka nagace kitwa Katindo ariko kabamo abaturage ariko kakabarizwamo n'ikigo cya gisirikare ariyo mpamvu kunda kumva bari kuhita ka Katindo umva igikintu ubwo rero iyi drone yanjye ikaba ari kumbwira ati rwose mutangaze amakuru nimba hari n'uwiwabo wenda ushobora kuba yakumva aya makuru ashobora kuba baza urumva kuba baza kureba umubiri we nubwo nabashije kuba nayandikira kugira ngo imbye uyu mubiri bawukeneye bawukura he ntabwo iransubiza first of all reka tubanze dushyireho n'iyi foto uko nta nkomyi iteye abantu banayibone kuko birashoboka kuba bagira gutya rwose ugasanga baranamuzi bityo ugasanga rwose abantu bahari abarasirazuba za kabarondo kanzi foto tuyishyireho katuyereke abadukurikiye nayo bayirebe rwose nze nyagure cyane ngira ngo umurebe nuwo nguwo rwose wabashije kuba yahitanwa n'inkongi y'umuriro hariya Katindo nta kiri mu mwuka w'abazima rero nyuma y'uko rwose urumva aguye muri iyo nkongi iyi nkongi se yari yatewe n'iki kwanza wakuguha amakuru yakubwiraga ko iyo nkongi yatewe n'iki iyi nkongi nanjye rwose nagerageje kugira ngo mbikurikirane ariko mbona drone yanjye isa nkaho ihuze mbona rwose iri kumbwira ati ndahuze cyane ndi gushaka amakuru rwose kanzu mpaye amakuru mbe mubaze twumve icyaba cyateye iyo nkongi turebe kwanza oya rwose bikurikirane ariko igihe tukibishaka birumvikana waba utanga n'andi makuru ufite kuko uyu munsi rwose tukihe intego yo gukora iminota nibura 40 kuko burije yabwo reka tuve ahangaha dusimbukire rwose tujye tukomeze ahangaha muri Kinshasa ngo abaturage ba Kinshasa bakomeje gushimira leta ya Kinshasa nyuma y'uko ngo yafashe icyemezo cyo gutangira gufunga muri bamwe mu bacungagereza bari bari ahangaha bari gucunga iyi gereza ya Makara igereza Makara ni gereza rwose muzi ibyabereyemo byo ntabwo ndibigaruke kuko ntabwo ikiri inkuru ahubwo turagaruka kuri abacungagereza ndetse n'abari basanzwe bakurikirana ibikorwa bya buri munsi by'igereza ngo leta ya Kinshasa rero yamaze gutangaza yuko harimo abagera rwose mu 8 bacungagereza bashobora kuba bamaze gutabwa muri yombi bakurikiranwaho kuba ngo aribo bakomeje bishe abantu babarasa ndetse no kuba kubavutsa ubuzima ati mwakagombye gukoresha izindi mbaraga nibura ariko zitari izo guhitana aba bafungwa ngo dore ko rwose mwagaragaje imbaraga zidasanzwe ndetse mukica n'abatari bakeya kumva ko abantu 129 ngo bitabye imana abagera muri 59 bakaba barakomerekejwe ati ni ikintu kitari gikwiriye kubacungagereza hano mwagaragaje ko rwose mwakoresheje imbaraga z'umurengera ati rero namwe mugomba kubiryozwa nyuma yuko rwose ibintu mwakoze nta muntu uri kubishima cyangwa se ngabe yavuga yuko mwakoze neza muri rusange ubwo rero hakinsha sanga abaturage bakaba batangiye kwishimira iki gikorwa cyo kuba rwose leta ya Kinshasa iri kugenda ihana abantu bakomeje kugenda bagaragaza ibikorwa bitari byiza ngayo nguko rero muri Kinshasa uko byifashe abaturage rwose ubu ngubu ngakanyamuneza gashobora kuba katangiye kuza nyuma iyo kuba abagabo batawe muri yombi gutabwa muri yombi ni kimwe no kwa rwose bakurikiranwaho ibi byaha ni ikindi go reka dutegereze nibagezwa mu rukiko dushobora kuzumva icyo urukiko rwabyanzuyeho nyuma yuko rwose gutabwa muri yombi ho bamaze gutabwa muri yombi
Deka dusimbukire ahangaha Rubero ndetse ubwo niba tugeze muri Rubero ndibanda muri uyu mugi rwose. Anaro mutano ari kinyamakuru cyane bujumbura. Gitangaje inkuru isekeje cyane. Ivuge ngo kise kandi. Kiravuze ngo ngo hari inkuru ndi gukura kitwa ngo ni director dash. Ngo hari inkuru ndi gukura ikimihurura. Ivuga ko ngo FARDC igiye kwifatanya n'igisirikare cy'u Rwanda RDF bakajya gushaka bakajya guhasha FDLR muri Kongo. Ati ndacyabikurikirana biramutse ari byo. Ubwo u Rwanda rwahita rurasa FARDC yose kuko ari FDLR. Ari FDLR na FARDC. byamaze kwivanga nkuko byagarutsweho kenshi na leta y'u Rwanda rwego byatangiye kugeramo ati baramutse niba koko byashoboka ati buriya bahita barasa igisirikare cya FARDC cyose bakagitsembaho kuko ngo burango byamaze kwivanga urumva barimo uburyo bwo kibarimo kugenda batebya komeza sinema gukomeza ariko sino gutebya byari kuvuga no Zefar ko FDL ibera muri FARDC ubwo nyine FARDC bizasaba kubayirasa ubwo FARDC byose batsinsurana ariko kandi komeza rero rwose angaha muri Butembo umunyamuziki rwose ni umunyamuziki bita Idengo arazwe hariya rwose za Butembo ngejo tariki 5 z'ukwezi kwa 9 niho ashobora kugezwa imbere y'urukiko. Amutara mavuze ngo president zombi. Ndirimbo rwose twana bakineho n'agace rwose marayumva ariko tukagisegeti ngo ni zombi leta Kinshasa ngo ni zombi abacunga umutekano ngo ni amazombi n'ibintu byinshi rwose aragenda bavuga ati rwose nta kigenda cyane. Mugabo rero nyuma yuko yatawe muri yombi ngejo ashobora kugezwa imbere y'urukiko. Ese urukiko ruzanzura iki? Nabonye abanyabutembo rwose benshi bavuze ngo ejo bazaba bari hariya imbere y'urukiko kugira ngo bumve icyo urukiko ruzabivugaho. Manika gati wicaye wajya ukamanura ugahagarara. Aha ngayo nguko ariko ngo n'abarimu rero ngo inyuma yuko itariki 2 amashuri yari yafunguye minsi ba 3 batikoza ku mashuri abarimu rwose ngo baravuze ngo leta Kinshasa nitagira ibyikora ngo abanyeshuri bazazi babigishirize. Erwa rwose muzaze mubigishirize ati twebwe ibintu byo kubigisha ntabwo tubirimo ntitubikozwa mu dukorere ibyo tubasaba kugira ngo natwe rwose tuze tube twatanga uburezi. Ni nyuma yuko rwose ngo iminsi ba 3 ubwo ni kuva tariki 2 tariki 6 tariki 4 ubwo ni uyu munsi ngo abanyeshuri bari kujya ku mashuri ariko bakabura abo kubigisha barimo bisize insenda baba bazi impamvu batari kwigisha bakababwira yuko leta Kinshasa itarakora icyo yiyemeje ubwo ni uguhereza abasi abarimo agafaranga bakabongerera ko babahaga ubundi bakajya ku mashuri. Dore ko ngo mu barimu rwose bahara muri Kongo bashobora kuba bari mu bakozi ba leta bahembwa amafaranga y'intica nikize kandi rwose bakora umurimo uremereye ndetse ufitiye igihugu akamaro. Ati rero ntabwo tuzongera kujya kwigisha igihe leta Kinshasa itarakora ibyo yadusezeraniye. Ngaho nguko rero muri Kongo ibintu bikomeje kugenda bashambarde. Muri Granor nta nkuru ufiteyo? Muri Granor rero rwose ndakurahiye usibye kuba ari imyiteguro y'urugamba naho ubundi rwose ndakurahiye uyu munsi naho hiriwe hatuje usibye imyiteguro y'urugamba usibye rwose ibyo byonyine biri gukorwa naho ubundi ibindi byose ndakubwiza ukuri nta nkubeshe mvuze ngo habaye imirwano wamenya ko mu Minova bata amato atangiye gupakira imirambo yagwe mu mirwano yahuzaga M23 na FARDC batinza ahubwo noneho bakoreye imbere da undi se ntigihamara iminsi ibintu sibimenye sibizwe wowe batangiye kwitwara
Croix Rouge yahageze abatabara imirambira ikura harazabwira Imana ijyana Minova irabye ati ngaho namwe nimwirwaneho imirambo rwose ngo bakaba bari kuyizamura mu mamodoka bakayijyanira aho bita aho bita igitembo kuko baze ko kino cyaga cyahano cyegamye bwira Imana y'umuventura ibihari bari kubajyana aho bita igitembo bundi bakabapakira mu mato bora bwato bita ibote bakabazana bakaburukiza hari za gituku ubundi bakabazana ahangaha muri goma muri za moroki reka dusoreza ahangaha rero dushimire cyane abantu mwabanye natwe kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma mwakoze kuba natwe niba kandi utarakanda subscribe yikande like na share ntimuze kubyibagirwa wakoze cyane selema wakoze cyane fighter asana san ciao.